Nawe ushobora kuba atari ubwa mbere ubonye uyu mugabo. Uyu mugabo uri kubona imbere muri screen zawe, ngira ngo abenshi twamumenye muri filimi bita Sisu, yaba igice cya mbere cyangwa igice cya kabiri. Gusa mu itegurwa ry'iyi filime bagendeye ku bintu byabayeho cyangwa ibintu bifite inkuru bishingiyeho. Iyi nkuru cyangwa iyi filime ushobora kuba warayibonye, ariko iyi nkuru ishingiyeho cyangwa ibyo aba bantu bakinnye muri ino filime ushobora kuba utazi igisobanuro cyabyo. Gusa njye ndi hano nk'umwe wabashije kumenya igisobanuro cy'iyi filime bita Sisu, ngo nze mbigusobanurire neza umenye imvano y'iyi filime. Gusa mbere y'uko nkubwira imvano n'imvano by'iyi filime, ibuka ubanze urebe ahantu handitse subscribe, wibuke uhakande kugira ngo ujye ukomeza ubane natwe. Ikindi kandi uba unatanze umusanzu mu kubaka urwatubyaye. Ngira ngo abantu benshi rero tumaze kureba iyi filimi, yaba igice cya mbere cyasohotse mu bihe byatambutse n'igice cya kabiri cyasohotse muri bino bihe turimo. Iyi filimi ngira ngo bayita Sisu, Sisu igice cya mbere n'igice cya kabiri. Iyi filimi rero yakinwe hashingiwe ku nkuru mpamo cyangwa ku nkuru yabayeho. Inkuru yabayeho muti ni iyihe rero? Ngira ngo muri ino filime bigaragara uyu musaza cyangwa abantu bari muri ino filime bari gukina bameze nk'abari kujya kwihorera. Muri make, abakurikiye ino filime ngira ngo mubona ko ari umuntu wicirwa famille ye yose, bakayirimbura, bakayimaraho. Ariko mu ikinwa ry'iyi filime igice cya kabiri, ibi byo kwicirwa umuryango biboneka mu gice cya mbere, ngira ngo. Ariko namwe murabibona ko mu gice cya kabiri hazaho bagiye kwihorera. Ibi rero byakinwe hashingiwe ku nkuru mpamo. Ni umugabo w'Umunyamerika wari ufite umuryango, umugore n'abana, aho abantu baje bakamwicira famille yose bakayimara, bikaza kurangira ari we usigaye. Nibwo rero nawe yaje gufata icyemezo cyo kumara igihe kinini yitoza, akora ibintu bimeze nk'iby'inyamaswa, ariko agamije kuzajya kwihorera. Ngira ngo muri ino filime yaba babashije kuyibona, ngira ngo mwabonye ko umusaza ajya kwihorera nyine, ajya nawe kumara abantu bamwiciye umuryango. Rero uwo mugabo w'Umunyamerika mbabwiye bamwiciye umugore n'abana bagera kuri bane, bose barabatsemba babamaraho. Uyu mugabo byaramubabaje cyane kugeza n'aho ngo yamaze hafi ibyumweru 2 nta kintu na kimwe arakoza mu kanwa. Muri make, bivugwa ko nawe yasaga nk'uri kugerageza kwiyahura ngo akurikire umuryango we, ariko aza gutabarwa n'abandi bantu bamujyana kwa muganga, barongera abamugarurira ubuzima. Ibi byatumye rero yongera kugira imbaraga, aratekereza, aravuga ngo iki ni cyo gihe cyiza cyo kugira ngo nanjye nzajye guhorera famille yanjye, nanjye nzajye gukora nk'ibyo bakoreye umuryango wanjye. Niko rero yahisemo kwitoza cyane, aritoza, akora ibishoboka byose, ariko agamije kuzajya kwihorera cyangwa nawe gukora nk'ibyo bakoreye umuryango we. Gusa we yari kujya kwihorera ku muntu wamwiciye umuryango. Kugira ngo nibyo bigaragara muri ino filimi, aho naho bagaragaza ari umusaza wiciwe famille yose, famille yose bakayitsemba bakayimaraho. Ariko mu gice cya kabiri bikaza kugaragara uyu musaza nawe ategura urugamba rwo kujya kwihorera. Ngira ngo rero iyi filimi ushobora kuba wari warayirebye ariko utari uzi bimwe mu biri kuyiranga. Ngira ngo iyi filime iri kugaragara ahantu henshi, iri gukundwa n'abantu benshi, ariko ngira ngo icyari kiri muri ino filime, ngira ngo ni bya bindi Umunyarwanda yabivuze ukuri ngo niwicisha umuntu inkota nawe biba biri likely ko ariyo izakwica. Ubwo rero abantu mwarebye ino filime mukanayikunda, ngira ngo mumenye igisobanuro cyayo, mumenye imva n'imvano, mumenye icyatumye iyi filime ikorwa. Hari abantu mwari mwabonye uno musaza mugira ngo ni umurakare mu buzima busanzwe. Naje kumenya amakuru ko uno musaza ashobora kuba ari n'umukomediye, ashobora kuba anasetsa rwose, afite campaign ishobora kuba isetsa cyane. Uyu musaza rwose ushobora kumureba ukagira ngo ni umugome cyane, ukagira ngo ni umwicanyi, ukagira ngo ni iki, bitewe n'ibintu biri muri ino filime. Ariko uno musaza ni umukomediye, ni umwana mwiza, yewe ngo ari no mu bantu bagira umutima mwiza. Gusa nyine ibyo ntabwo wabishingiraho cyangwa ngo ugire. Gusa icy'ingenzi ni ibyari biri muri filime. Filime ahanini icyo yashakaga kugaragaza ni ukwerekana ko ibintu byo kuba wasagarira umuryango w'abandi runaka, ukawica, ukawumaraho, atari ibintu byiza cyane. Ubwo rero muri ubwo buryo ni iki iyi filime yari igamije. Nibutsa ko utarakora subscribe, wibuke ukande subscribe, ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubana natwe mu zindi video zitaha. Tugiye kubaha video nyinshi kandi ku bwinshi, nizere ko muzaba muhari ngo muzikunde. Ciao ciao, mureke dusubire mu zindi video.